Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, nkwifurije wowe umugisha w'Imana udukurikirana kuri Dufitimana TV, kandi ni ukuri ndabibona cyane mubana nanjye, musharinga, murihereza abandi, mutera comment, mukanda subscribe, ndetse nawe utarayikora ukore subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ijambo ry'Imana, kandi ni ukuri mbasabiye umugisha ku Mana, mwebwe mudahwema kubana natwe, ni ukuri Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, Data wo mu ijuru akomeze yite ku buzima bwanyu, ku miryango yanyu, akomeze abane namwe. Ndabasuhuje rero mu izina rya Yesu Kristo, aho muherereye hose, abari muri Amerika mudukurikirana ndabizi, Imana ibahe umugisha, abari muri Swaziland, abari muri Gabo, abari muri Nigeria, Imana ibahe umugisha, mwebwe mudahwema kubana natwe kuri Dufitimana TV, Imana ibahe umugisha, Imana yo mu ijuru ikomeze ibagirire neza, ikomeze irinde ubuzima bwanyu. Hari ijambo ry'Imana numva nshaka ko dusangira, ariko mbere ya byose reka tubanze dushime Imana ko Imana iba yaturinze, Imana iba yabanye natwe. Mana mu izina rya Yesu, ndagushimiye kubw'umugambi wawe mwiza wironkeye ku bantu bawe, ushimwe uhabwe icyubahiro Mana. Ndagushimiye ko utwitaho uko bwije n'uko bukeye, ndagushimiye Mana ko wagiye urinda ubuzima bwacu na n'uyu munsi uracyaburinda. Ndagushimiye ko warinze ubuzima bw'abamama, ndagushimiye ko warinze ubuzima bw'abakobwa, ndagushimiye ko warinze ubuzima bw'abasore, ndagushimiye ko warinze ubuzima bw'abagabo, ushimwe uhabwe icyubahiro. Reka uburinzi bwawe bukomeze butubeho, ukomeze urinde Abanyarwanda, ukomeze urinde igihugu cyacu, ukomeze urinde abo wahamagaye, ukomeze urinde Mana umukumbi wawe. Urakoze Papa, urakoze kuri kumwe natwe, reka Mana uburinzi bwawe bukomeze butubeho mu izina rya Yesu, amen. Reka tuganire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Daniyeli, turasoma ibice 6 n'umurongo wa 6. Haravuga ngo bukeye abagabo baravuga bati nta mpamvu tubona kuri Daniyeli keretse nituyibona mu magambo n'amategeko y'Imana ye. Imana ishimwe. Reka dusubiremo. Bukeye abagabo baravuga bati nta mpamvu tubona kuri Daniyeli keretse nituyibona mu magambo n'amategeko y'Imana ye. 17 avuga ngo nuko umwami arategeka bajya kuzana Daniyeli bamujugunya mu rwobo rw'intare, ariko umwami yari yaramubwiye ati Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Maze bazana igitare bagikinga ku munwa w'urwo rwobo, umwami ahomaho ikimenyetso cye bwite n'icy'ubutware be, kugira ngo ibyo ategetse kuri Daniyeli bidahindurwa. Nuko umwami asubira mu nzu ye akesha ijoro yiraje ubusa. 22 ngo Daniyeli asubiza umwami ati Nyagasani Uhoraho Imana yanjye yohereje marayika wayo abumba iminwa y'intare, ntacyo zantwaye, kuko nabonetse imbere yayo ntafite icyaha, kandi nawe Nyagasani ntacyo nagucumuyeho. Umwami aherako anezezwa cyane, ategeka ko bakura Daniyeli mu rwobo. Nuko bamukuramo basanga ntacyo yabaye, kuko yari yiringiye Imana ye. Imana ishimwe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana. Uyu ni Daniyeli. Daniyeli yari umugabo ukundwa, yari umugabo wubaha Imana, yari umugabo uca bugufi imbere y'Imana. Imana ishimwe. Ngo abagabo baraterana, bateranira kuri Daniyeli, ngo baravuga ngo ndabona Daniyeli nta mpamvu tumubonaho kuri we, ariko dushobora kuyibona mu magambo ye ndetse no ku Mana ye. Ngo ariko ngo byose barabibura. Imana ishimwe. Daniyeli yari umugabo wubaha Imana, Daniyeli yari umugabo ubana n'Imana. Imana ishimwe. Ngo haleluya, ngo cyari igihugu kinini, ngo umwami Dariyo ngo akigabanyamo ntuza, akigabanyamo abantu, akigabanyamo ibice 120, kugira ngo nibura babashe uburyo bakiyobora. Imana ishimwe, haleluya. Ngo akigabanyamo intara ngo 120. Urumva cyari igihugu kinini, ariko Daniyeli akomeza kwiringira Imana. Imana ishimwe. Daniyeli akomeza kubana n'Imana. Reka nkubwire, mu bibazo ubamo, mu buzima ubamo, mu ntambara urwana nazo, ukomeze wiringire Imana. Imana ishimwe, haleluya. Ngo umwami ngo ategeka ko bazana Daniyeli ngo bamujugunye mu rwobo, ngo bakimujugunya mu rwobo. Imana ishimwe, haleluya. Ngo bari bazi ko intare igomba kumusamira hejuru, ngo yarangiza ikamufata ikamumenagura, ariko uburinzi bwayo. Imana ishimwe. Ngo Imana ngo yohereza marayika wayo Mikayeli, haleluya, ngo amurindira muri urwo rwobo. Imana ishimwe. Reka nkubwire, aho bakujugunya hose, aho bagushyira hose, reka nkubwire, hari marayika w'Imana uri ku buzima bwawe, hari marayika w'Imana ugiye gukomeza kurinda ubuzima bwawe. Imana ishimwe. Ngo barangije ngo bamujugunya mu rwobo, Daniyeli Imana imurindira muri urwo rwobo. Imana ishimwe, haleluya. Kandi reka nkubwire, urwo rwobo rwari rurimo amazi. Urumva Daniyeli yari agiye mu buzima bubi, ariko Imana imurindira no muri urwo rwobo. Reka nkubwire, Imana izakurindira no mu buzima urimo, no mu byo ucamo, haleluya. Hari marayika w'Imana Imana yohereje ku buzima bwawe mama, hari marayika w'Imana Imana yohereje ku bana bawe, hari marayika w'Imana Imana yohereje ku rugo rwawe. Ngo Daniyeli ngo barangije ngo bamujugunya mu rwobo, nuko ngo bategeka ko bazana ngo n'igitare ngo bagishyiraho kugira ngo Daniyeli atazava mu rwobo, ariko kuko wari umugambi w'Imana, Imana irinda ubuzima bwe, Imana ikomeza kumuhagararaho. Reka nkubwire mama, Imana ikomeza iguhagarareho. Reka haleluya, si mushiki wanjye, Imana ikomeza iguhagarareho. Daniyeli Imana ikomeza kumurindira no mu rwobo. Ngo barangije ngo bamukura mu rwobo, ngo umwami arategeka aravuga, ngo Daniyeli bamubuze mu magambo ye, bamubuze mu bintu byose, ngo bavuga ngo reka noneho tumutegere ku Mana ye. Reka nkubwire, bazakubura mu magambo, bazakubura mu bikorwa, nibarangiza bagutegere ku Mana yawe. Ariko reka nkubwire, Imana izakomeza ikurinde, Imana izakomeza ibane nawe. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, amen.